Angurura amazi utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga iratwumva. Bwana asifiwe. Amena. Mana ishimwe, Mana ishimwe kuri ayo mashimwe yose atambutse, tangiye ku masengesho y'abashimwe y'abantu bavuye muri Kindu. Bo nagiye mu kazi n'ubu karimwo akazi kambuza kuvuga kuri telefone kandi ngatangira 6h ya mu gitondo, kabwo ndangiza ka 5 za nijoro, n'amakuru ndayabura. Ariko abantu bo muri Kindu namenye ko bari bafunzwe, naje birambabaza kuba umukozi w'Imana Shirake atambukije ayo mashimwe, kayumva ko babohowe, yatubwiye aho babarojeje. Imana yo mu ijuru ishimwe, Imana we, kandi Imana ishimwe kandi ko itasubiye kureka aja mu mugozi. Imana ibishimirwe, kandi Imana ishimwe kandi ko yamuhaye umwuzukuru w'ibitangaza. Beneda, iyo dusenga Imana isitwumva, hari amashimwe muza wumva ntawe kumva birakurenze, waravuga agasa kari kamashimwe matoya, ko nibihume nibitangaza, nibitangaza. Aribwo Imana aza dukorera ibintu ngo tugasanga kabona kari kibisanzwe, ariko mu byukuri ntibiba bisanzwe pe. Nibitangaza pe, nibitangaza. Twobyumva gutyo simbizi, ariko ibyo nibitangaza bikomeye kubona umwana amara umwana wameza udashikije amezi 6. Beneda, Mana yo mu ijuru, ariko wa Mana nigira ubugingo bw'abantu, turayishima cyane. Naje ndashimiye cyane kuko ntaramye, nabumvishije numva kubakumbura cyane, kumva kumva igitaramo. Ariko ndashima Imana cyane kuko Imana afashe ngashima kandi ngatarama, kumva numva nyamwiza. Ariko Mana, bene data muntu utagira amashimwe, abandi bagacece kukwagiraga ngo ni wewe wenyine. Iyo umuntu Imana wumvisha ibi bitangaza byavugiye kuri no rubuga, ubona ibyawe byarabaye bito cyane cyane. Imana ni Imana ibera hose icyarimwe. Azabwo ngitekereza Imana yo mu ijuru ifite mu kuboko ibi biliyoni by'aba bantu bose bari mu isi, ikamenya ikintu mu izina, ikamenya igihumeka, ikamenya ikirangiza ubuzima. Bana da n'ukuri ntitubaho pe. Imana ntitubaho habe nabuke. Ninde ufite imbaraga zo kwisinziriza? Nta n'umwe. Ninde ufite imbaraga zo kumenya gukanja ibyo kujya kabimira? Nta n'umwe. Ninde ufite imbaraga zo kumenya aho umwuka uba? Wa mukozi w'Imana waririmbye ngo ibibazo yabajije yo, ninde uzi ububiko bw'umwuka? Umwuka yahumetse akiri umubebe. Wese ababyeyi tuzatubyara, uyu akana uzutinya ukarambika ukazigahumekera mu tujuru. Mana nzanumva nkumbuye utwana gwamukira mu tujuru, ukagira ngo akuka karashira, kakuka kakama kaguma gukura uko umuntu akura, gakurira ku mutwe. Ugeza n'ubu turacagafite, kabitse mu nyama, kabitse mu magufwa, kabitse mu kiganza cy'Imana. Imana yo mu ijuru ibishimirwe, Imana ishimwe. Ikindi kandi ndashima Imana ku giteranyo twagize hano cy'abamama muri Arizona, cyatubereye kandi gitangaza. Kandi umuvugabutumwa yatubwiye hejuru y'isengesho rya Yesu yasenze muri Yohana, avuga ngo data ndasabira abo wampaye. Amaze avuga hejuru ya Yesu, ukuntu Yesu aravuga ngo Yesu ni umumama, ngo ntibishoboka ko Imana itokumva umumama. Imana yemeye kuza, Yesu Imana urema waremye ijuru n'isi, ikemera kuza mu nda y'umumama, ikonka amaraso y'umumama akiri mu nda, ikemera konka amashereka y'umumama. Yesu akamaza arakana, akemera ko akakajosi kakana kaza kaguma kujya mu kazi namba. Yesu akirambura amaboko y'umumama, umumama akagahindura dayipe, umumama akakina, umumama ayiwe. Mbega agaciro
imana yahaye umutima mbega agaciro yeme muzi kuko Yesu ari twebwe tumwisangije twenyine nubwo abagabo bazagirirwa imbabazi ariko ntaho bahuriye niko ku isi n'ijoro abamama muri ab'agaciro tujye tugendana imbaraga tugende dukomeye tugende aya magambo ari mu kungenda mu mutima subira kumenya agaciro ka Yesu ariko ngo yanga kurekura ihashakisha umuntu gusa ihashakisha ubugingo bwacu Imana ize twakwizera kandi Imana tweze kumenya kuko Yesu yishuye Bwana siwe amen cyane Imana iracaturinze kandi nagize ikibazo mu kazi mbonaga ko kandi uhishe ako nazaga ntarama ariko Satani azi kurwana ariko ntazi kunesha yaraneshejwe kujya n'inkintari ziritse namye mva ku kazi namwe uwo babwira mu tangara akazi narindi ngende iminota 7 ariko kandi ngenda nga amasanga atangira saa 4 mu gitondo saa 6 6 ya mu gitondo kabandarangije ngasa kuko kutakoze ariko Satani yambwira ko kibicamo n'ibi ngibi navyo nzobivamo amen shimwe kandi Imana ihimbazwe kuri mwe mwese muzamudusengera turabakumbuye muzodusengere Imana izodufeza kandi kazi kabisa ubwo bigoye cyangwa uzotweza amasaha adubohoye bene da Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza abanyamasengesho murakoze cyane amen amen